Njya kubasuhuza, ni cyiza ariyo estate haturi, turi mu mujyi wa Kigali hano muri Gasabo. Aho turi hano i Kabuga ku isoko, hepfo y'isoko gato, tureba inzu igurishwa. Iyo nzu kadasitere mubona ni ibyumba bine, saro, salamanje, tuwarete ebyiri mo imbere na kuzine. Inzu iragurishwa miliyoni 26 zonyine. Urakoze rero, ndakagaruka. Nimero ni yayindi 0 7 8 50 13 12. Nakagaruka, ciao ciao. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri Cyiza Leo Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Cyiza Leo Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Cyiza Leo Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Cyiza Leo Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.